impamvu ubona nkomeye ni iyiye namaze umwaka mbizi neza yuko nta rugo mfite uzasenya nari mbizi mu buhe buryo kubera ko hari utuntu ngenda nkurura nkabona ko n'ubundi nasenye kera ahubwo nitiranya ko mfite urugo buriya nasenye kera njyewe uzi ko narose inshuro eshatu mbibona yuko uriya mujama yagiye ndabimubwira ndamubwira ariko ndose inzozi ariko ziranshanze zihe narose dutandukana ariko dutandukana ari wowe ubiteye ahita ambwira ngo toka satani ngo ntabwo byabaho hacaho iminsi ndi kumwe nawe na Bahati Makaca noneho gutaha biba intambara ariko ndamubwira ngo dutahe Makaca avuga ati oya nidutahe tubyana nkabona arashaka gukurikira ibitekerezo bya Makaca avuga ye none icyo gihe tuhanashwana icyo gihe nshwana nawe nshwana ndetse na Makaca mupfa iki dore ikintu cyabaye kamara ntukumbuye umugore wawe ntukumbuye umugore wawe ndi kubabazwa n'umupeti wanjye still n'ubu ngubu ntabwo nzi ngo umwana wanjye abayeho gute shuba still nagerageje uburyo bwo kuba nagerageje uburyo bwo gushaka ku buryo namuvugisha bidaciye kuri njye ngo njye direct kuri nyina kurumva nahe ntabwo wabikora oya wabikora ubwo ni wowe ntagakwitaba se uramugenga ngo kwitaba sinamuhamagara ujye utanga n'indezo indezo nese kankubaze nanjye ubwanjye ndaba ntazi aho bari indezo ndazihande ndazinyuza kuri inde ubu ngubu uwitwa Nyambo ndetse na Titi Brown bari kubana nk'umugore n'umugabo ndetse bafite ubukwe itariki ikintu cya mbere Titi Brown yajyanye na Nyambo kureba nyirabukwe iburasirazuba ariko amakuru avibukuru avuga ko uwitwa Nyambo yaba atwite inda ya Titi Brown turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro wamakuzo karindwi 8/22/13/044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe n'ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège ku bukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza iri ku rwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi karindwi 8/42/37/87 undi urugero rw'ibiro byawe ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimwitubana umunsi kuwundi nimwe mukunda bakanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu 5/5 3D TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier ni kumwe na Faxman originalité yeah bro umeze neza umeze fresh urakomeye cyane wa mbere mutagatifu ni wose koko mutagatifu wa gatanu wa musiko oya nuwa mbere mutagatifu suba hose simbizi nimbubaho baze kutubwira muri comment umeze neza meze neza ndashima imana weekend yari meze neza cyane ndasuhuza abakunzi ba 3D n'abakunzi b'ibiganiro byacu umunsi ku munsi byanga byakunda ukomeje kubona urukundo rwanyu cyakoroza neza mwana umunsi neza pe ahogushye noneho neza siramazani se si bisanzwe buriya rero ikintu kimwe mu bintu nkundira imana nuko ikunda kuduhishira aho abantu badutegeye buriya ubuzima bwacu tubamo bwa buri munsi kubera kuko imana izi yuko hari abifuza ko twabaho ubuzima bubi iragerageza ikabalansinga mubaho neza gatuma usa neza gatuma umama
ndi muri bisi mva Kampala nagariye no mudu shobunde arambira bite ni byiza sawa nuko ntakumvisha voice note yampaye arambira ngo bro Nakuchi, oya, nago, munda jira ngombi goronzore, oya, di munda jira ngombi goronzore, ni humuro ngombi nizaba nubari gumfi, imamvu yabyo. Ngo bro, kwa konyo mayibi, izi sagana nasuye Kampala nubu ndagaruka. Ah. Mba, di kugaruka umujamaramu hiri, hanu gari hanu mu Rwanda, harirgo tamasimbi. Ngo bro, nago narizi yuko wa mera gutya. Wara abantu bahura nibibazo wahuye nabyo ngona kurikiye saga yawe first of all mbona saga yawe nuburyo wayitwayemo kigabo ndamwaza kubera iki abantu benshi ko banshinza gutuka mabukwe ngo navuze yuko ari ndaya nibindi bintu siko ndaba kwiki wowe ubifata nka hari ibintu byiza yego arambira ngo reka mvugo yabimbwiye biragaragara yuko hari ibintu wari wararambiwe kuri uriya muntu hanyuma kwihangana bikanga ukumva wabye expose kandi kujya mu bihe byiza byawe nuko ubanza ukavana umwandu uri muri wowe ukawurekura yavuze kuri nibyo namwase kubera iki Urabanza ukakibikire urakimena kagikamura bya karwara igisebe ariko kitarimo wa mwanda yego ari ngatiro system wakoresheje ni mbarako bakemera mu isoko buretse gatoyi ngati ni system bigaragara yuko byanga byakunda wari wizeho wari uzi ni impamvu yayo ndambira ngo ye numva rankanguye ubwongo numva kanguye ubwongo bwanje fakisimana mba nakangutse ibyavuzweho byagombaga kumvugwaho None se ibyo navuze nari natangiye kwigaya anyway kwe kigano wankoresheje ati kigano wankoresheje wari umeze nk'urimo gukanda ku kibyimba gishushye ukuntu cyenda kumeneka utuma nyine tumora mvuga nibyo ntagomba kuvuga okay nagari umuntu yaba kutabivuga ahubwo nagari cyo giye cyari cyanyacyo ariko urumva ko wari umeze nk'uri korosora wabyukaga we narumva nakurenganya kubera yuko wakoraga ku kantu gato nkumva nasaduka umutipiro nibyo yambwiraga yarambwiye ngo buriya kugira ngo ube umeze neza right now ndakubona ndagukurikira nkurikira na body language yawe biragaragara yuko uri free indeed biragaragara ko uriya mutipa ajya gukora biriya bintu wari usanzwe ubizi ko yambwiye anyibutse ikintu rero akora hasa anyibutse ibuye Rome uziko namaze umwaka mbizi neza yuko nazubaka ihobaze umwaka ubizi neza kutazubaka hano ngarutse mu kiganiro gute namaze umwaka mbizi neza yuko nta rugo ruhari kubera yuko buriya iyo umuntu aryamye tuba tumeze nk'abapfuye udusinziriye yego ntago umuntu abaza ahantu ari aho igicu kikujyanye nibwo buzima ubamo kamwe abantu baza kuvuga ngo naga ari depression mfite umeze neza noneho umutipe arakorogoshora numva akoze ku ngingo Jama, gutu wano vite uko na fresheri za mingi sana. Uko wapi? Namgea njewe rero, ndimo ndava Kampala. Kampala urumva ibibazo byane nagize n'iki muri kiri ya gihe nafashe ndege njya Nairobi, mva Nairobi ndagaruka nongera ngira gahunda njya Kampala. Nibugaruka mu tipe aranyandikira. Twavuganye umwanya munini mani, abigota amasimbi. Namgea ngo bro, ni ikihe kintu cyagufashije? Gukomera nkuko turimo kukubona ko uri very strong nibiganiro njye byayo ndabikurikirana ya ibyo kuri 5 to 5 byaba nibyo kuri 3D ati kintu kiri kubinyereka rero nuko uri stable
ni 3D ni 5 to 5 ni 3D ni 5 to 5 kandi ubundi nkuzi urumwe mu bantu batanga ibiganiro ahantu nshya cyatangukanye so means now atrobi nyeneka uburyo uri strong enough biragaragara ko ari nkaho wari umeze nkaho warambiwe ntambwa njewe yewe meze neza ndakomeye rome impamvu ubona nkomeye ni iyi namaze umwaka mbizi neza yuko na rugo mfite uzasenye nari mbizi mu buhe buryo kubera ko urugo rushingira mu biganiro umugore n'umugabo bagirana ni muri communication ibyo communication iyo nta communication ihari nta rugo urugo ni communication is not about mu buriri ibyo bintu bishamikiraho niki sibyo nokuhira nyina urugo byanga byakunda urugo ni communication kurguhira rwa mbere ni mu cyumba bya bindi by'abashakanye urabizi ariko first of all communication iyo nta communication ihari nta rugo arugura baruhari nje buziko nigeze narose inshuro eshatu mbibona yuko uriya mujama yagiye ndabimubwira ndamgana ariko ndose inzozi ariko zirancanze zihe narose dutandukana ariko dutandukana ari wowe biteye mubwira n'impamvu ngo nagira ngo mpishe ibyo bintu byose muha detaye ukuntu byagenze byatangiye mpaka anyihakanye munzozi ndayimubwira ahita ambwira ngo toka satani ngo ntabwo byabaho haca he means ni nyuma gato y'uko mfungurwa anyway kuri cyacya nari nkurikiranyweho cya telefone cyane iminsi nanone ndonya ndabirota ndabwira ko mbonye satani ari kuri ganya urugo rwacu bimeze bite ko mbonye ibi nibi ni ubwo nibi nashaka kuvuga ibi nibi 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 yego kandi kuri wowe ngo giye gukumana yanjye ngo toka nanone ndongera ngo toka satani ngengeze stare nziza wabonaga mu nzozi ngo ninge soze stare nziza wabonaga ho yego ubwo ndimo ndazitsimba ibyo ukomeza unazitsimbe bon buceye tujya ahantu mbere yaho gato kwasohokeye ahantu ndi kumwe nawe na Bahati Makaca turagenda noneho gutaha ibi ntambara ariko ndamubwira ngo dutahe Makaca avuga ati oya nidutahe tubyana nkabona arashaka gukurikira ibitekerezo bya Makaca avuga ye twari twasoke urabona aboro bita kwa Jire yego iremera mu gisimenti yego none icyo giye twanashwana icyo giye nshwana nawe nshwana ndetse na Makaca mupfiki dore ikintu cyabaye twageze amasego haramasagera ukumva ashaka gutaha ufite akazi mu gitondo ibintu nk'ibyo noneho umuvandimwe aravuga toya ni dutahe ariko ninjye ushaka ko dutaha tangira mbona uriya mujama ari gukurikira ibitekerezo by'uriya mujama kwagiye kuri moto twashwanye uwo munsi ndagiye ukatura nashwana na Makaca Makaca biza kurangira turiyunga tumera neza nyine twari abantu twiyunga ngiye na Makaca twari abavandimwe nyine duserera nkaba namutukana wakanuka tugasubira mu buryo bwiza yego ariko hari utuntu ngenda nkurura nkabona ko n'ubundi nasenye kera ahubwo nitiranya ko mfite urugo buya nasenye kera senye kera bro ariko reka tunarekera aho ngaho basa icyo mvuga ni iki cyo mvuga ni uko ndakomeye mani meze neza nubibona yego meze neza ndashima imana bro reka nshimire abanyarwanda bose bakunda ibiganiro byanjye reka nshimire abanyarwanda bose bakunda ibiganiro bya 3D imana ibaho umugisha yego kamara ntukumbuye umugore wawe ntukumbuye umugore wawe even if wari waramaze umwaka usenye nyine mu buryo
bw'amaranga mutima nta gisubizo mfite kimbitse cyanyacyo ngusaburiya bro mu rukundo habamo ibintu byinshi ari ubuzima bubi ari ibibazo kuko njye wende umwe mu bantu bazi kuvumiriya ndakomera nzi gukomera iyo ngeze kuri rwa rwego nshobora guturika biba byabaye bibi ako ndakomera ikintu cya mbere rero ugomba kumenya nuko nago uriya mujama twabanye ku bw'impanuka oya twabanye vuga ngo byibura ubuzima bwe n'ubuzima bwanjye n'ubuzima bw'umwana wacu zabe bwiza kandi na kintu andega sinzi uburyo nabikubwira nabantu abaganirira b'inshutize n'inshuti zanjye barakubwira bati ubundi iyo twumvuriya mujama nta kintu akurega kamaranye ko mbizi ko hari ibyo gushinja icyo gihe haba habamo mekanisme de defense uburyo umuntu yidefanda ubwe sibyo nkuko nanjye naza imbere nk'idefanda ariko kuza imbere nk'idefanda ntabwo bivuze yuko ndi umwere nibyo oya ntanabivuze no ku yandi macano ntabwo bivuze yuko ndi marayika oya sindi marayika ndakosa ndandi umunyabibiliya bibiliya uziko nivuga bibiliya iravuga ngo mu byaha niho data na mama bambyariye bivuze ngo turi inkomoko y'icyaha usibye ko Kristo yaje akishyura umwenda twagombaga kwishyura ariko ubundi umuntu akoze mu byaha bro akoze mu cyaha rero which is good arandega ibyandega njyewe nta kugeza ubu ntacyo murega sibyo kugeza ubu ngubu nta kintu murega we hari ibyandega kuko impamvu we hari n'ibyandega ko ari we wakoze ziriya diru zose fata ibintu agiye mu bukwe agaterura akajyana nibikwereka byanga byakunda niyo nashyize mu nyirabwo navuga ati se aho umugore agera apakira ibintu akagenda byanga byakunda uyu mugabo yari yaramusonze siko kandi ntiyakubita n'icyumvirizo hirya gusanga hari ukuntu ko ari kurimo ntago nkeneye ko tuganira kuri iyi topiki y'ibi bintu ahubwo ni ukugira ngo nkumvishe uburyo ki ndi sitoronge kubera ko nari mbizi neza yuko urugo rwanjye narwo wize kubana nabyo igihe kinini bibaye ntibyagutonga noneho reka ngusobanurire nize kubana nabyo n'imiryango irabibona yaba umuryango wanjye yaba n'umuryango wiwe babizi ko nta rugo ruhari bakababanye mu buhe buryo se ndagira ngo nkwe mesaje ntusome umuntu wanditseho sibyo irindi zina rimo hagati ntabwo ndi buri soma ndagira ngo soma iyo mesaje yo guhera kuri 27 guhera kuri 27 aho wanditse morning hanyuma ku wa gatatu mu gitondo ndagushaka mu rugo umbwirire na muzehe hari ibyo nshaka ko twaganira ndabona utarimo kunyitaba mwiriwe neza narindi mu nzira sinayumvaga yego ndamubwira ara urangije wowe uti umpe igisubizo nimugoroba thank you nawe ati ndakubwira nitumara kuganira marada ati sawa iri zina ririmo ryo nisusome nakuri umugore wawe sawa beni mwavuganye ni wowe waratse ngo sawa sawa beni mwavuganye kugeza izi saha ntaramvugisha uwo muntu ambwiye ko barimo gusezera uretse gatoya uwo muntu ambwiye ko ubu bari kugira ngo oya ntabwo wanditse ngo uwo muntu ambwiye no uwo muntu niyo wanditse uyu myenda ari buvuga izina rye ku mutekano we yahise akwandikira ngo ambwiye ko barimo gusezera
Benine wabwiye uyu muntu ntari busome izina rye ko bari gusezera ariko batabimbwiye ko barimo kugira gute nta makuru mfite nyine ariko bivuze ngo hari undi muntu ari guha makuru utari njewe yego bigatuma uwo muntu umubaza uwo muntu n'umuntu w'agaciro ntugire ngo ni umuntu usanzwe wabibonye ndabibona bivuze ngo amakuru njewe ndi kuyavana kuri uwo muntu ntakagombye kubanyavanaho w'umubyeyi by the way w'icyubahiro tudakwiriye kwandikirana ibintu byinshi umva ibintu yambwiye kamarade ati nijoro yakubwiye ngo iki uwo muntu ati ntabwo twavuganye kamarade ati okay ntacyo kamarade urongera ati hanyuma wowe wabonyemo iki muri ibi byose uwo muntu ati yambwiye ko yariri kuri Charger mu gitondo kamarade ati umubajije ibyo kugenda ntabizi uhita umuha screenshot ya message wagiranye n'uwo muntu yego umubwira ngo ah n'umugabo si n'umugore please arajya ati nagiye ngewe mwavuye hano se ntabareba iyi ni message kamarade yandikiranye mu kiganiro twakoze cyambere irimo na Benine ubwo yaragiye kuza kumutora ngo bajye kureba wa mukobwa wari wabyaye imodoka akabwira ati mugende ngaho soma message yanyuma ajyayo kamarade ati ikibazo naga ari ukugenda kurwaza Bowazi ikibazo ni ugukora ibyo namubujije so mbifata nk'agasuzuguro kageretse ku kandi gasanzwe mbona uwo muntu ati ihangane tuzabiganire nusha kurekeraho kwitarekera ati mwiriwe kwitariki ya kangahe eshatu sukwezi kwa gatandatu kwitariki eshatu ariko guswa tatu byari kuwa mbere uwo muntu ati mwiriwe kamarade ati mwiriwe neza ati mwiriwe naguhamagaye ngo nkumenyeshe ko okay ni bisanzwe ariko unangize ngo nurwa gatanya niyo mvana nanze kurusoma umenyesha ko urubanza nsanze narabaye umwere uhita umuhawe ibyo urubanza uwo muntu ati nsanze mwambuze amen imana ishimwe cyane ati ni ukuri dutumire twishimire imana rero ibindi muha amarink ya prince kid noneho zamuka ugere ku message ya nyuma urangije uhita ukora ibintu zamuka ya nyuma na nyuma message ya nyuma iravuga ngo oya hari message yindi uri kubona indi ni link gusa oya kwandikiye ni dutumire twishimye yego none maruka kuri message ya nyuma aha ya nyuma iravuga ngo niyo kwita ku cyumweru ku itariki 9 tariki 9 icyo gihe nari mvuye hehe wanditse ugira uti oya buretse gato icyo gihe nari mvuye he waruvuye kamara nari mvuye kampala yego mwiriwe neza hanyuma rero mvuye kampala ngeze mu rugo nsanga Beni yagiye yajyanye ibintu hafi ya byose nizere ko muzi aho ari ibindi mwarakoze cyane ibihe byiza mukurikirane ijambo rya Marisobe na kibazo singuwamuka urangije uhita ukora ikintu cy'abagabo uhita ugira bivuze iki rero bivuze ngo impamvu ndimo narasubiza muri rusange abantu baramamagara bakama message iyi munsi nasomusiyo tariki 20 na zingahe se sizi umuntu uri kuvuga rero kandi ndabona imvura igiye kugwa kandi ko nasomusiyo imvura iragwa mba bivuze iki rero imvura ngo bayita insindagira bigega mba bivuze iki ndimo nasubiza n'abantu bose banyandikira ko mbona message nyinshi we Instagram ya baba we impamvu mubona nkomeye nuko nari mbizi ibintu bistaff ko bizaba man nari mbizi nari nsanzwe narabyakiriye cyo komeje kubana n'umuntu usuzi ko mutazabana hari urwego ugeraho ukumva ikintu cyose wakora wagikorera umwana hari urwego ugeraho rwawe ukavuga uti byibura reka fighting for kandwanira umwana bro kubera yuko hari urwego umugabo agomba kwihangana yewe n'umugore ariko hari urwego ugira kwihangana bikakunanira uzi umugore ugenda akamara iminsi itatu akaza kongera akakugira kubona akagasuzuguro ariko uzi kuriya mujama yagiye akamara iminsi itatu ku munsi wa gatatu yaza njyewe ntashye nkajya mu cyumba nkagaruka nkajya muri saro buri gushushanya ishusho nkicara ndashaka ko tuganira
kaganira n'agasuzuguro kajejeta akorome uziko uriya mugore uramujama nako apana mugore uriya mujama twabanye kubera numvaga nyeneye kubaka buriya inzozi z'umujama wese ni ukubaka kandi urugo rugakomera kandi buriya definition yo kubaka n'umugabo amenye iby'umugore yanga n'ibyo akunda n'umugore akamenya iby'umugabo yanga n'ibyo akunda siko bimeze siko wubatse naho n'abandi bose ishingiro ryo kubaka urugo communication kumenya ese umugabo wanjye akunda iki ashimishwa n'iki umugore wanjye n'iki kimushimisha ibyo byo bintu bira ibindi byifatizo ngo by'amafaranga n'amazu ni accessory sibyo kongye twasurvivingana nta nibiryo mfite uzambwire ngo urugero rw'abantu bubatsingu bamaze imyaka 25 kandi nta kintu bariho kandi urugo rukaba ruriho ntago bazi haruingo umugore n'umugabo bajya muri zone imwe itabemerera kurya ku munsi bakaba bajya bakajya bakaba bagira ideni ry'inzu n'urugero amezi atanu batayishyura inzu umugore akaba biriya bavuga ngo piriyave na piriyave bambaye sinigeze mbura amafaranga kwishyura sinanayabura ahubwo warabyemeye ko wafite ikibazo cy'ideni ry'inzu yego reka tubyemere mfite ikibazo tuzajya twivuguruza tugenda dukora ibintu ndi kukubwira ni ukuri na piriyave nari mfite yo kwishyura inzu ntayo nyiri inzu naza imbere ya kamera akaba ati dore ngiyi piriyave nari mwandikiye sava piriyave nari mfite ahubwo avuga ngo uriya mujama yananiwe kugendera kuri kondisiyo y'urugo rwanjye mani uzi ikintu kiri kumbabaza muri iyi minsi ndi kubabazwa n'umupeti wanjye kuko umupeti wanjye agiye umeze neza umeze neza juma jux umugore dukore ikiganiro ushaka kuri mujama turi ahantu akaba atagiye kurebutse mbona titi uriya mujama dore ikintu kimbabaza ari nacyo kigira negative impact ni ku mwana umwana buriya niwe muntu niwe uba nyirabayazana kubera ko ubuzima nari nasetinzemo ko umwana wanjye agomba kubamo biga agomba kwigaho ibyo agomba kubaho ariko bikimeze still n'ubu ngubu ntabwo nzi ngo umwana wanjye abayeho gute shuba still nagerageje uburyo bwo kuba nagerageje uburyo bwo gushaka ku buryo namuvugisha bidaciye kuri njyewe bidaciye kuri njye ngo njye direct kuri nyina kurumva nawe ntabwo wabikora oya wabikora ubwo ni wowe ntabwo akwitaba se uramugaye ngo akwitaba sinamuhamagara mbere ikibazo ntabwo ari mama we wese ko atampamagaye ntabwo agukeneye ubwo ntagakeneye ikomeye ajyana n'iby'umwana wanjye so tubireke tujya mu kiganiro twagomba kujyamo kwanza ibindi bika tubireke icyo mvuga ni iki icyo mvuga ni uko njyewe naragerageje numva kabura kaya kabisa oya ubureka nkusobanurire iki ahantu ikibazo cyagakwiriye kuba kiri ikibazo cyakwiye kuba kiri umwana wanjye ari mu maboko ya mukasi ariko ari kumwe na nyina which is good ni ibintu yapanze ni ibintu uriya mujama yari yarapanze araplaninga aravuga ati nzi bizagenda gutya buriya reka nkusobanure rero naranabikubwiye ubushize umugore wagiye muri buriya buryo aba akeneye kukubona upfa aba akeneye kukubona wandavura buriya umugore wagiye muri buriya buryo yabura ibintu wagatwara ubuzima bwawe naganiriye n'umwe mu baraperi hano mu gihugu cy'u Rwanda kanibutse ko Riderman afite konseri ejo bundi itariki 2021 z'ukwa 8 naganiriye n'umujama wanjye arambwira ngo bro wagakwiriye kujya utanga ituro ry'ishimwe ati kubera ko nzi abagore bakora biriya bintu umugabo baramaje kumuha inzaratsi umugabo baramaje kumuroga nzi abagabo benshi bicwa n'abagore babo muri buriya buryo ati niba umugore atinyuka agasasura uburiri umuntu yaramajije ngo none se kuvuga ku ngo watwaye amajyambere yawe na televiziyo wayizanye mu majyambere ngo nta kibazo ngira televiziyo ngo nayitwaye ngo nk'umunani w'umwana uribazaho umujama agira mentalite y'uko atekereza ko televiziyo yaba umunani w'umwana
uzana babigeze bivuze iki rero bivuze ngo nari insanzwe mbizi neza kibihe nzabinyuramo kandi ni nayo mpamvu ubona ndi strong ndakomeye mana kuko uriya mujama nta kintu yamburanye abantu bazi wanjye nibo babikubwiye nta kintu na kimwe ntuzongere kwiriye kuza kuvuga ngo umuntu nta kintu yakuburanye kuko umuntu agenda ari cyo yakuburanye ku ruhande rumwe ashobora kukikuburana ariko wumva nakutagize wowe ibyo ni bibaho burega burana ntano na muntu ugira amarangamutima nyuzwe ijana ku ijana uziko buriya umukobwa bamugurira telefone ya Samsung agahita yumva akeneye iPhone akumva abonye byibura iPhone 7 plus 7 plus jamunyura yabona ya 7 plus akumva akeneye X max kugenda uzamuruzamuruzamu akazamuka mpaka nta muntu ugira amaranga mutima yuzuye nta muntu biragoye kugira ngo umwana w'umuntu anyurwe usibye umuntu wenyine nabonye kamara ajya anyurwa njya mbona postinga zari afite zari yanyuzwe nyine kuba izina zari gusa wigeze umbwira ngo nta buryo wacishamo uciye kuri umubyeyi kujya kuvugane n'umwana ese ngira impungenge nibaza nti ntujye utanga n'indezo ibyo iki kiganiro kika tukireke katube tukireze kintu atube tukihoreye iki indezo kubera ko aho indezo nese kankubaze nanjye ubwo ngenda ntaza aho bari indezo ndazihande ndazinyuza kuri inde hanjye ubwanjye ntabwo nzaho bari indezo ndazihande si umukumbuye si umwana koko I miss her for real ndamukumbuye kuko she's my daughter she's my queen and I love her so much kubera yuko buriya kumusobanurira bibiliya ibivuga neza iravuga ngo umwana ni umwandu uturuka ku Uwiteka not me not uriya mujama umwana ni umwandu ari nayo mpamvu nabwiraga ngo hari ikintu kiri kumbabaza ni uko umwandu w'Uwiteka uri kubihomberamo bivuze ngo umwana ibibazo byanjye n'uriya mujama ahita azamo hagati akamera nk'ameze nk'ukingiye ikibaba nyina akamera nk'ukingiye ikibaba se simbizi ko nagaragira imyaka nyine yo kuba ya wenda simbizi niwe ajya kuvuga ati wenda papa nkumbuye papa nkene papa simbizi ako nyine yarafite imyaka gusa ikintu nzi cyo nuko ndi connecte n'umwana wanjye ndabizi ni ibintu bitaraba ndabizi ko ndi very connected nakundwa ndi connected nawe kuko iyo kankwere ku rugero iyo ntameze neza nawe ntagajya amera neza ntago mbirebera right now ntago mbirebera n'ubuzima ndimo nonaha mbirebera ku buzima twabanye mbonge nawe kundwa ni wa muntu yababaye nanjye mpita mbimenya kundwa ni wa muntu iyo mbabaye nawe arabimenya arababara donc ubuzima bwanjye buri connected n'ubwe ntago ari ngombwa reka ngusobanurire ntago ari ngombwa yuko tuba tubana umunsi ku munsi umutima wanjye n'uwakundwa byarahuye biri connect ntibivangeho kuba mama we yanyifuriza gupfa ntibivangeho yuko mama we yaba yakora everything kugira ngo mbimbwa yego kubera yuko umuntu ukora biriya bintu aba akeneye yuko amarangamutima yawe apfa kandi amarangamutima yawe yapfuye nawe ubupfuye ishusho y'umuntu niwe muntu bivuze ngo umukobwa cyangwa umugore ukora ibintu nka biriya aba akeneye yuko azabona umugabo yabaye yatoraguye amashashi yabayimbwa bivuze iki rero ntago bakwifuriza ineza muri yo neza atakwifuriza no gupfa birimo none se Rome nta rugero wumvishe rw'abagore bica abagabo yego cyane nta rugero wumvishe rw'abagabo bica abagore ibyo byageze ku rwego udashobora kwihanganira buri kimwe ku muntu muri kubana yaba amakosa yagukoreye yaba n'icyo wamubuzeho n'ibindi ikindi kintu ubukenera kizi ni ugupfa dore ikintu ntazarogereta rero umujamu wanjye umwe uba mu Bufaransa yaramamagaye arambwira ngo kandi kamara ngo narabibonaga yuko uriya mukobwa atari uwawe sorry ndamubwira nti kubera iki
arambira ngo bro narabibonaga ko mfite nimero yawe mfite na nimero y'umugore wawe yuriya mujama nako si umugore ibi bintu boru cutting mu by'umugore wawe sibyo gapasho atura mujama narabibonaga yuko atari uwawe kubeshyeze ati nkurikije characteristics zawe niza bashuti banje baje kugusura bakambwira ati na yarumugora where is it ati uri sociable urafungutse uri open cyane uri iki urasabana bro wari wagera wujyana n'umujama mukajya nko mu mukwe bw'umuntu ukajya umuti wambabereye byibura ukaba open wavugishije abantu basa hari umunsi umwe umuntu muri famiye yacu uba hanze yaje akenera yuko turi busangire akenera yuko turi busangire turasangira ariko dusangira muri iryo joro ruriya mujama yaraye mu gasozi arara mu gasozi atambwiye aza mu gitondo saa kumi n'ebyiri za mu gitondo ndabyibuka byari ku wa gatanu icyo gihe nabanaga n'abavandimwe be twarabanaga bigaga babiwanjye mba aje mu gitondo arambwira bite warayehe ngo urumva ngo nagiye muri salo ngo ngeze muri salo nari gutera iyo story ngo nagiye ngo njya muri salo ni igihe gitoya gato mfunguwe harashize nk'amezi abiri ngo njya muri salo ngo hanyuma ngo mvuye muri salo ngo ndamanuka ku kagugu abantu bazi ku kagugu hari agahanda gatambika kajya batsinda bakoze umuhanda kaburimbo nshyashya urahazi ngize muri munsi ya ziriya alimentation zihari imbere yanjye hari umujama anshikuza telefone telefone se kuyifite ariko mbere y'uko mubaza icyo kibazo jama yagiye muri salo atambwiye navuye mu kazi ndataha ntiyampamagaye ntiyampaye mesaje ntiyagize guti nashye nsanga abavandimwe be ni abasore ni abahungu nibo basigaranye umwana bitari ati twageze hano atubwira ko agiye twasigaranye kundwa nsanga afite abavandimwe be beza b'abana beza naba proud yo kubana nabo ubuzima bwanjye bwose ngamare nsanga bariye umwana araho mfata kundwa wanjye mujyana mu buriri turaryama saa tatu saa yine saa tanu saa sita saa saba saa munani saa yine saa kumi atara haba no gukomanga ntiyampaye mesaje ntiyanampamagaye saa kumi n'ebyiri arakomanga aba ari njye ujya gukingura ubwo byari mu ijoro rishyira ku wa gatanu ngo ni ku wa kane abana bari ngombwa yuko bagomba kujya ku ishuri mwigaga mu mujyi undi yiga kagugu ndamukingurira bite ni byiza waraye hese ahita yicara aho ngaho mu ntebe noneho bite se byagenze gute araniko kumusobanurira rero ngo bamwibye telefone ngo bayimucapuze ngo umuntu wari uri imbere yanjye ngo yancapuje telefone yego nkurikire bro yancapuje telefone ko umuntu telefone uyifite se ngo urumva ngo inyuma yanjye ngo hari abandi bagabo ngo bamwirukankanye ngo bamwaka telefone ngo barayinsubize byari sangahe ngo byari saa sita kutatashye ngo twashya tujya kuri polisi ya he ya kagugu uburyo ni kumubona bitandukanye n'uburyo muzi ameze nk'umuntu uri muri hangova ameze nk'umuntu wari ataryamye ibintu nk'ibyo ndavuga ariko imana ihita imwishurirwa mpitangira ubwenge mwuka w'ubwenge ndamubaza bajye kuri polisi bakoze sitatimenti uko urabizi iyo ufashe igisambo na telefone bayifashe ujya kuri polisi ugeze kuri polisi byanga byakunda sitatimenti bigomba kugira gute bikorwa nkibimubaza mbona arahindutse
mbona ubwonko bw'imeze nk'ubworosoye ngo hoya ngo na statement twakoze ngo na statement twese yo dukora ngahubwo ngo nabasigi gisambo cyabo ngo nange ndaza muri iki gitondo ibyo bintu bibaho wafata igisambo ukakigeza kuri police bagakora statement n'ibintu byawe wabisubije nako telefone bayi kwisubiza igisambo akagifunga nta statement wakoze icyo gihe rero niho hantu haise hava ibintu meze ngo gushyamirana turashyamirana ubwo narindi ku muntu wo muri famiye waje ngo dusangire aje ngo dusangire yego uwo muntu arambwira ngo no sintekereza ko uje ari wa mugore ubyo umugore katari kwitonda gusa ndambwiye ajyana uko bimeze ibintu nk'ibyo ndabyibuka tujyana ahantu turarya turanywa mpamagara na sister wanjye bundi nkurikira turaganira tugize gute icyo gihe rero nibwo twashyamiranye nanone birangira apakiye imyenda mu kwa 11 aragenda amara ukwezi yaragiye itariki 31 buri buke bonani kaba nibwo yasabye imbabazi agaruka mu rugo bivuze ngo ni ibintu nari nsanzwe nzi ni ibintu nabonaga agasuzuguro abibona ko umugore yahindutse akeneye kuba umu TikToker cyane akeneye kuba umuntu wo kuri TikTok akeneye nta kazi kuru ako uzi uribaza aho mujya kwa muganga muganga akababwira ngo uyu mwana arwaye affection zo kutitabwaho ya mbwire muhamagaye doctor wanje ni nayo doctor wanje nayo doctor w'umwana wanje yarambwiye ngo uyu mwana nindumwitaho nyina yagiye gutabara irusizi yagiye gutabara irusizi agenda kwa gatanu agaruka kuwa gatanu wundi umwana ararwara birangira mujyanye kwa muganga uzi ukuntu dogiteri yambwiye dogita yarambwiye ngo uyu mwana ntabwo yitabwaho first of all nindumwoza nindumugaburira namubwira byose ni umukozi ubikora ibaza ariko kubana n'umujama udashobora gukeyaringa umwana utazi umwana yoga ryari aryama ryari arya ryari niba uwo mujama aje mu buriri saa cyenda z'ijoro urumva twe kubera aka kazi kenshi uba dufite ngera mu rugo nkiryamira asiga muri salo akareba filime ni umuntu bari addicted na filime na TikTok nkajya mu buriri nkajya kumva ngumva saa cyenda z'ijoro umwana nibwo aje kuryama n'umujama ubwo buzima nari mbayemo uri kwibaza ubuzima utazi umugore umujama abyuka nkabwire ngo waramutse uri kwibaza ubuzima utazi umujama mu bana azanga kubwire ngo wiribute byagenze gute se wabajwe n'amakimbirane byari kugorana uri kwibaza oya usiye apana n'amakimbirane apana ubwo ni kuvuga ubuzima busanzwe uri kwibaza urugo umugabo cyangwa umugore atazi guhamagara undi ngo bite wiribute wariye gute byagenze gute wasomye mesaje zanjye warabibonye buri gihe nari meze nk'uri guca bujagire wakwa kwinginga ibyo bintu rero byose mbikombina no kuba nariyakiriye kuko nari mbizi ko nta rugo nari mfite kubera yuko urugo ni communication yego bishoboke ko ni kintu bisa ntekereza mu mibanire yanyu mushobora kuba mwarabanye kugira ngo murengere amazina yanyu umukobwa yasamye ataza kuza kuba igisebo ku muryango ariko nta rukundo no kwiyumviramo ko yakorera hagati yanyu mwembi ku buryo mwari muri tayari kuba mwakora umuryango nta musore ujya urongora umukobwa atakunze bibaho cyane kereka iyo uwo mukobwa umukurikiye amafaranga nta kindi kintu gishobora gutuma umusore abana n'umukobwa wese akaba yaragukundaga muri icyo gihe nyine ibyo ni ikibazo nanjye nakwibaza ariko icyo nagira ngo mubwire ni ukugira ngo nkwereke ko ndi strong I'm very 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 strong enough ari niyo mpamvu nkeneye ngo duhindure topic uwo mpamagariye iki kwanza reka twihindure topic umugani wawe by'imibanire biba bigoye cyane ndikumva ngo nuko kwa Titi Brown rurenda gushingwa
Besto ngarenda gucomeka gitwe besto. Titi Brown na Nyambo bashibutse cyangwa batangiye gutrendinga igihe uwita Titi Brown afungurwa. Kuko Titi Brown yafungurwa yarakeneye attention y'abantu. Niyo mpamvu wabonaga yajyaga muri The Wave bakamuha amafaranga bitwa ba Bishop Joshua niwe Prophet Joshua yajya muri Gens bakamumenaha amafaranga akagira nahabwira abantu atirikiraho uwitwa Godfather yakoze space ndayibuka nanyikwicanye live yo gufasha umuntu witwa T Brown babo hafi miliyoni 3 cash iryo joro. Wow. Kuri mobile money apani imbwirwa apani inkuru mbarirano iki ibintu byo T Brown yarafite mikoro avuga ati n'uyarohereje jana n'uyohereje Desa Nuyo hereje senkani bigera hafi miliyoni 3. Kiri yagiye Titi Brown yarameze nk'umutoni, yarameze nk'umuntu ukeneye gutona. Byaje kurangira uwitwa Titi Brown akoze challenge y'indirimbo ya Chris Easy ari kumwe nande Nyambo. Na Nyambo. Aho ni urukundo rwabo batangiye. Bivugwa ko uwitwa Chris Easy yahaye 1M Titi Brown. Wow. Agakora challenge. Ariko challenge akayifashisha umwe mu bakobwa bari baramaje kumukunda. Kuko buri abakobwa bakunda umuntu uri mu bihe bibi. Uri mu gahinda. Kugira ngo bakubwire. Ni nka message njampono ubundi kubona message. Z'abakobwa. Message abasore benshi bakunze kuzibone bari mu bihe bibi. None icyo gihe Nyambo nk'umuntu wabonaga titi yo yaragize n'iki yazize n'igitsi na kidafite aho gishingiye n'iki. Umukobwa byanga byakunda cyakiri mu kirere. Icyo gihe umuntu ati Titi Brown birangira akoze challenge y'indirimbo yitwa Ndabana. Bana cyangwa Ndabana ntacyo bitwaye byose. Ndabana bana nawe baby bana bana ye gukora tsinda ry'abaririmbyi babiri babasuka Pionika na Kamarade nawe ari kukazamo ngenza abandi manager wanyu yatsinda nzaryitwa nza na ku inspiration ku kure equipe muri Afrika y'Epfo twa Bafana Bafana iyo tsinda nzaryita Rwanga Rwanga group manager wayo ni ngiyewe ari wowe Rwanga Rwanga mukuru yego nta kibazo Rwanga Rwanga no wowe nawe ni yego kaza gitsinda ryanye he akora challenge icyo gihe bakora challenge ya bana babona birafitinga abantu barabikunda niho hantu urukundo rwa Titi Brown na Nyambo rwageze bigeraho aho ubu ngubu Titi Brown na Nyambo bari kubana mu nzu imwe babana ku gisozi bro nyagure n'umugabo barabana nk'aba besto aba besto rega bagomba kubana ubuzima busanzwe ari nayo mpamvu ndimo sabe gaposho ankubitireme iyi foto ya Nyambo na Titi Brown baraberanye bro Nyambo rwose Nyambo yaratomboye manager ushwanga jwanga bisaba kwijijisha cyangwa se kwirengagiza kutabona ko tuberanye yeye ni nkuru y'ukinururabo murumuri mu mwijima uko niko baberanye baraberanye bro yeye ukora hangaza akora Titi Brown na Nyambo nimwe mu makupu ubu ngo bari gucuruza mu mujyi wa Kigali. Biza kurangira iki rero? Biza kurangira Nyambo avuga ati eh udusore twose twa turi ku neta n'utu diaspora. Kandi Nyambo n'umwe bantu bafite seri iri kurebwa cyane n'inyuza n'amafaranga. Yaba kiramana namuhemba yaba na Miss Nyambo afite cyane imeze neza. Why ntakundana n'umwe mu bara babajamo. Buriya rero twakuze mu kigo. Umuntu witwa umubyinnyi n'umukinnyi w'umupira bakundwa n'abakobwa yana shabya football wesh football ari umubyinnyi gaposho ndabesha football yari umubyeshi football witoza nawo ngo comedy ngo regions comedy babonaga urakabwa ngo karadoset igihe cyose umusore ari uwa mbere mu gutera football mu gihugu mu kigo ari na utsinda ibitego abakobwa bamwe abwirukanagaho njewe nzu mujama waje ku kibo twigagaho bitega Maidiri ni giye byari bigezweho yuko abantu barokirita abakinnyi
abahashi ico giye baro kiri suite kama idiri baro kirita uwitwa cacara cacara yigaga isaha imwe ku munsi agahita soka cacara yizina ndarize yafata ku mupira agahita ngo cacara gatitera nk'ikinyuma abitwa ba mayidiri abitwa ba bokande abitwa ba robinyo uyu nguyu uyu mwana uyu muhungu oya bokandi bokine bokande wabonye wa mupeti wa mujama akankwe ka trendinze waruri mu bukwe agiye gufungura champagne akayizunguza ikikubita skameneka uriya rero yari umuhashi as if football no mukongomani umujama witwa Lionel uri aho kwa Sentore uri waririmbye bumbogo yakinaga mu ikipe y'ikigo aho wizi cyane ukagugu wowe wari iki icyo gihe rero nje nari umubyini narabyinaga danse moderne uri uzi guceza icyo gihe rero abakobwa bose bakunda umuntu uri ku trending aho hantu bari mu kigo abantu bari kudukurikira abantu bize muri secondaire barabizi yuko habagaye ikintu witaga samedi de tante n'ubu kiba kuri radio Rwanda televiziyo Rwanda habagaye igihe cyo kubyina no kwidagadura n'iki abakazimya amatara habaga hari umuntu w'umustari bazi bumusha buri mujama wese ukunda muri bumusha bagara umwanya wacu kujyana ibyana muri ekeri umwe kuri umwe ekeri urahazi umwe kubundi dogere 190 muhano bivuze kirero bivuze ngo nyambo arabireba abona ko byanga byakunda aceneye umuntu muba hafi biza kurangira yitore ya kanyoni katana muhenze ari we Titi Brown turagwe indege irimo abagenzi cyane bivuze kirero bivuze ngo amatresundi nyambo na Titi Brown gwende waterresundi reka tubyibaza ahubwo nyambo yaravuze ati ngwino nguhoza amarira mwana wanje ngwino nkurimbira ibihozo ngwino shankuririmbire musakuze bivuga ko ubu ngubu uwitwa nyambo ndetse na Titi Brown bari kubana nk'umugore n'umugabo ndetse bafite ubukwe itariki oya se ikintu cya mbere Titi Brown yajyanye na nyambo kureba nyirabukwe oya burasirazuba bajayo barasangira Titi Brown amuhereza gift mushimira rwose gift y'igitenge n'umuntu wayibahaye ndamuzi ambwira ati rwose warakoze kumbyarira umu besto mwiza uze bigeze kuri uru rwego ubu besto bwa byaye ibindi arakubenura umuntu mwamubana mu gipangu ari nayo mpamvu ngiye gusaba agaposha nshyiremo iyi foto uri murabona iyi foto uwitwa Titi Brown na nyambo mama wa nyamba barimo hagati byarangiye bamaje kudecidinga cyangwa kwideklara ko ari abakunzi ndetse vuba cyane murabona umurenge wa Titi Brown n'uwa nyambo ariko amakuru avibukuru avuga ko uwitwa nyambo yaba twite oya inda ya Titi Brown uneye ubwoba bakabara kubaganye wabana n'umuntu mu gipangu ari mu Boston mu kubagane buriya ufashe usigye n'ibyo ngibyo ufashe uruhinja rw'umwana w'umuhungu ugafata n'uruhinja rw'umwana w'umukobwa ukabashyira mu ishyamba bubwabo biriya bintu barabyishakira njye ntabwo nabishaka ntabwo nabikora none bituma undi mwana w'abandi bisobanuye iki rero biravugwa yuko witwa nyambo ndetse na Titi bari kwitegura kubana ndetse ibirori byabo bikazaba ari ibirori bizabera muri Romantic Garden. Wow. Abantu babizi neza nyamba tuye ku gisozi. Nanjye makafe binjiye gutya kamanuka wiranga ahantu haba undi muntu aba tagira umuntu umwangiriza umutekano. Karitse ya kamaru asigaye nyamiramba kare kamaro kuri 39 gutyo ako gisozi niho yarongoreye ne kabiri gisozi niho yarongoreye bivuze iki rero twitege umubano ndetse n'urugo rwa Titi Brown ese mwe uko muri kurubona murimo kubibona muri aya mafoto bari kubereka Titi Brown na nyambo baraberanye pe abo reba amafoto basohesha wabonye hano Titi Brown yarafashe wabonye hano nyambo yarafashe Titi Brown yarafashe hano do oya se
Eh yarafashe ku mufuka wa nyamba nibyo. Afashe ku mafaranga. Nyambo na wafasha hande. Nyambo ni nunguka. Nunguka? Yarungutse. Chakaza kangusobanuri. Ti Brown yasho yashashe. Ti Brown. Uzi muri campaign. Uzi nyambo. Ubona hakakitwa nyambo mu si bank ya unguka. Yongo y'umuntu. Bivuze mu byanga byakunda. Ti Brown yungukiye mu nki muri nyambo. Ngukiye muri unguka. Yego. Ngayunguka. Ya ku munsi wejo hashize dusanka nabasatira umusozo w'ikiganiro cyacu uyu munsi ubwo nyakubaha President wa Rwanda Paul Kagame ya sangiye anaganira n'abantu bamwe na bamwe cyangwa se n'abantu bamubaye hafi muri iyi campaign we yamamazaga kuyobora igihugu cy'u Rwanda ndetse akaza kuza no gutsinda amatora yo kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ni muri manda y'imyaka 5 iri imbere muri rusange n'umusangiro n'ibiganiro wabonye ute cyane cyane kubabaye hafi be babaye influencer n'umusangiro wari uteguye wari umeze neza kuko buri muntu bamuhaga invitation akinjira cyane cyane umu influencer ari kubabaye hafi wagendanye na campaign ya RPF campaign biragaragara yuko his excellence urubyiruko nuko akomeje kuganira mwimbwirwa ruhamerwe yerekana yuko igihugu gishingiye ku rubyiruko yabi byo yavuze ku munsi wo kwibohora muri stade yavuze yuko igihugu aho bakigejeje urubyiruko rugomba kuhahera rukubaka ejo hazaza birakwereka ko nagaciro kuma influence numuhanzi ngabe ata warimbye azatsinda Kagame ari imbere ya muze ari kuririmba indirimbo ye birakwereka ko byanga byakunda industry creative industry yacu imeze neza niba bashobora gutekereza muri buri gikorwa cyose nabonye hari n'abantu bayi propose bavuga ngo buri gikorwa cyose cya leta byibura hajyagaragara mu muhanzi kugira ngo byibura nayo mafaranga nako gaciro kumuhanzi kazamuke ari nayo mpamvu wabonye ko bari bahaye invitation Melody Tom Close Danny Nanone Tonye Dr Crowd nabandi Rick Senderi bari bahari n'ibintu byari biryoshye reka nkumbishe nk'iki video gatoya nguyeho ya Papa Sava ari kumwe na Bernard Makuza nagukugaragara neza uhinyihangamire ahubwo hari andi majwi nashaka kukumvisha gatoya gato tukiraho ngaho mu gikorwa cyane mugoroba ko ijwi ryo ndumva risa nk'iriri kure cyane ubwo uwitwaga Bruce Melody yafataga umwanya kugira ngo agire icyo abwira abari bahari ashobishimira abantu babaye influencer twabaye muri rubikendo harimo ntabwo nabavuga bose ni benshi ariko hari akavideo kantangaje kuyitwa Clapton Kibonke arimo gukoropa umuhanda kugira ngo muze kwinjira mumeze neza naragakunze cyane hari n'umuhanzi witwa Ntandambara hari aho dukoryo twinshi wazanye akantu abantu ngira ngo ntibabimenye ariko iyo wazanye akantu uvuga ngo shusha akarenza ku shuri It was so kwishimira kubera iki kubera ko niba umuhanzi ari kuza hari imyaka yageze umuhanzi atahagarara imbere y'umukuru w'igihugu atatanga speech birakwereka ko byanga byakunda creative industry yacu ni industry iri kuba developed birenze niba bari gutekereza Rwanda Day bakajyana abahanzi batanu niba hari kuba match bakajyana uyu muntu
niba mbere ya match muri stade kwifungura bashobora gutumira abahanzi batanu batandatu bakabaza gususurutsa abanyarwanda ni ibintu babonye yuko ubuhanzi yego ni ibintu bishobora gushingirwaho bikubaka ahubwo wasigaye abantu ba hosting mukuru wabo ni kamaro bagoma no kuba bari aho hafi sika itagomba kuba ari aho hafi nkina se akora muri muyango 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 erega muri bumbaze buri ya muyango na kamaro barangana kuko njye njye ahantu hose aba ahantu ba hostings kamaro ni umuntu uzi kwihiringa bitangira nta muntu uri mu kabari bikaza kurangira kabari kuzuye ahubwo bari kubasohora bana badiha byamyarabye byose byinyamya arabiyamagara ati nimuze noneho ndore kintu kiza cya kamaro mushobora no kuza mwese akanabagurira ayo mafaranga bamwishe akayishyuramo bose naga ari hosting humura yarago jupara uri yandikiwe ntacyo se ko nawe inzoga ngeze inzoga nabo kungura rimwe umfatiye ikirahure se ibivuze iki rero bivuze iki bivuze ngo birakwereka ko byanga byakunda creative industry ibese neza niba mero ashobora gufata ijambo niba nabonye bitwa abamenya nabonye Clapton Kibonke nabonye Papa Sava nabonye reka dushimire buri muntu wese wagize safari kuri campaign aino yemavuga ngo reka dushimire Kagame reka dushimire his excellence wafasha umwanya manya agashimira abantu kuko hari aba president benshi bagera ku ngoma bagera batsinda amatora akibuka abantu niyibuka abantu bamufashije kubera buri wese yamukoraga mu ntoki wakoze cyane asante sana kandi nakubwiza ukuri imbere ya muze iriya ntoki ziriya ntoki ze kuriya kuboko kwe agaruka amagambo ndabeshya aba influencer ameze neza uhamagare buri mu influencer wese arabwira ati iyo urebye ikiganiro melodi yinjiyemo na swaga yarafite ku isi the choice biragaragara ko yarameze neza yaravuye ahantu hari champagne zishyushye n'izikonje yego ibintu bikomeye ushaka umwe ushaka so reka dushimire rero reka dushimire byanga byakunda dore ko sabantu tugira nago tuzi gushima nago tuzi kuzirikana batugiriye neza biragaragara yuko rero his excellence numwe mu bantu bazi gushimira abantu bagize neza kandi iyo wagushimiye byanga byakura n'indi manda wayimuka natwe noneho rero nka 3D reka dushimire his excellence ko yemeye kongera kuyobora abanyarwanda yego katu mukomera amashyi wa mfurawe era amashyi ntore izirushinamwe iyo bavuze ngo intore izirushinamwe abari imbere twe turi inyuma cyangwa byakunda harahageze twe natwe turi aho hafi kandi akaba umuyobozi w'intare akaba ayoboye izindi ntare cyane reka mfite umwanya ngushimire kamarade kumanya n'ikiganiro cy'uyu munsi amahoro imara akomeza abaye nawe kuri gahunda za 3D TV reka mbashimire cyane abakunzi ba 3D TV mbibutsa ko kwa Ramazani niwe wa mbere uzi kogosha hanyuma Rujama niwe muntu wa mbere ufite telefone nziza byanga byakunda mubagane mu following nanjye Instagram yanjye nitwa Faxman Original mu following ndetse na TikTok nitwa Faxman Original papa wakoze cyane nakoze nawe turi kumwe kandi na Luxury Garden Palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no gibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru ifuza kubagana wa makozi 7840437087 ubundi urugero ni biro byawe turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail ku nisobanuro amakuzo 7082131044 kwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa